Nyagasani Yesu n'abane namwe. Amagambo yo mu Ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Mariko. Muri icyo gihe Yesu ngo amare kugera ku nkombe yo hakurya ari mu bwato, ikibunge cy'abantu kimuhombokaho, bamusanga aho yari ahagaze ku nkombe y'inyanja. Ubwo rero haza umwe mu batware b'isengero akitwa Yayiro. Abonye Yesu apfukama imbere ye amutakambira akomeje, ati umukobwa wanjye yarembye cyane, ngwino umurambureho ibiganza akire abeho. Yesu ajyana nawe na cya kibunge cy'abantu kiramukurikira kimubyiganaho. Ubwo rero hakaba umugore wari urwaye indwara yo kuva amaraso ayimaranye imyaka 12. Yari yarahababariye cyane kubera abavuzi benshi, ahamarira ibintu bye byose, ariko ntiyagira icyo bimumarira, ahubwo akarushaho kumererwa nabi. Uwo mugore rero yari yarumvise ibyo bavuga kuri Yesu, aturuka inyuma ye mu kivunge cy'abantu, nuko akora ku myambaro ya Yesu. Yaribwiraga ati, byibuze ninkora ku myambaro ye ndakira. Akiyikoraho isoko y'amaraso irakama, maze yumva mu mubiri we akize icyo yari arwaye. Ako kanya Yesu yumva ko ububasha bumuvuyemo, arahindukira abaza ikivunge cy'abantu ati, ninde ukoze ku myambaro yanjye? Abigishwa be baramubwira bati, urabona iki kivunge cy'abantu bakubyiga impande zose, maze ukavuga ngo ninde unkozeho? Nuko areba impande zose ngo amenye uwakoze ibyo. Umugore rero wari uzi ibyamubayeho aza afite ubwoba kandi ahinda umushyitsi, amupfukama imbere amubwiza ukuri kose. Yesu aramubwira ati, mwana wanjye, ukwemera kwawe kuragukijije, genda amahoro kandi ukire indwara yawe. Mu gihe akivuga ibyo haza abantu bavuye kwa wa mutware w'isengero, baramubwira bati, umukobwa wawe amaze guca, uraruhiriza iki kandi umwigisha? Yesu aba yabyumvise, abwira umutware w'isengero ati, witinya, upfa kwemera gusa. Nuko ntiyareka hagira undi umukurikira uretse Petero na Yakobo na Yohani murumuna wa Yakobo. Bageze mu rugo rw'umutware w'isengero, Yesu ahasanga urusaku rw'abantu bariraga bacura imiborogo. Ngo yinjire, arababwira ati, urwo rusaku n'ayo marira ni iby'iki? Umwana ntiyapfuye, ahubwo arasinziriye. Nuko baramuseka. Amaze guheza bose, ajyana na se na nyina b'umwana n'abari kumwe nawe, maze yinjira aho umwana yari ari. Nuko afata umwana ukuboko, aramubwira ati, Talita kumi, bigasobanura ngo, mukobwa ndabikubwiye, haguruka. Ako kanya umukobwa arahaguruka, atangira kugenda, kuko yari afite imyaka 12. Nuko ubwoba bwinshi burabataha bose, abihanangiriza akomeje ngo ntihagire umuntu ubimenya, maze arababwira ngo bamugaburire. Iyo ni Ivanjiri ntagatifu. Nzataha Yerusalemu nshya, Mana
mushumba ukurangiye nongerwa kuko nzataha Yerusalemu nshya aho umwami Yesu Kristo akuzwe bavandimwe. Ako karirimbo katwibutse ko tuzapfa. Hakurya y'imva hari iki? Hari ubugingo bw'iteka ku babukoreye. Yego? Hari ibintu bibiri, hari ubugingo bw'iteka ariko hari n'umuriro utazima. Ariko kubemera bagahora bisuzuma, bagahora bicisha bugufi imbere y'Imana, icyubahiro kikaba icyande, kikaba icy'Imana. Tuzataha Yerusalemu nshya badi. Yego. Tugeze rero ku cyumweru cya 13 gisanzwe umwaka B. Isomo rya mbere twarisanze mu gitabo cy'ubuhanga umutwe wa mbere murongo wa 13 kugera ku 15, umutwe wa kabiri murongo wa 23 kugera ku 24. Naho isomo rya kabiri ibaruwa ya kabiri Paulo mutagatifu yandikiye Abanyakorinti umutwe wa 8 murongo wa 7 wa 9 kugera ku 13 kugera ku 15. Ivanjiri ya Yesu Kristo yanditswe na Mariko umutwe wa 5 21 kugera kuri 43. Nta kintu wabona ku isi rero gitera ubwoba kurusha urupfu. Urupfu turarutinya. Ndabeshya. Abantu benshi niyo bagiye gushyingura banga umujya gusezera reka da bagenda bameze ngo rase namurebara. Bitera ubwoba. Umuntu wese ahorana inkeke yuko azapfa. Agakomye kose arakangarana. Akarwara kamugezaho kose karamuhindaganya. Kimwe mu byo abantu bakunze kuvuga kuri iyo ngingo ni ukwishimira ko nta umenya umunsi we. Gupfa neza ni ugushyiramo umwuka umuntu afite inyota yo kujya mu ijuru. Hari abo shitani rero yakozeho ibakonozamo igitekerezo cyose cyo kuzajya mu ijuru. Abo ngabo babaho batazi aho bagana. Abo baramutse bamenye ko urupfu rwabo rwegereje bashobora kugeraho wa mugore wagiye kwivuza umubyibuho ukabije yageze. Muganga yamumenyesheje ko asigaje iminsi mike agapfa. Ngo mu minsi 3 yataye ibiro byinshi kubera ubwoba bw'urupfu asigara angana nk'urushinge. Kristo Yesu akuzwe. Mugore munini wagiye kwivuza bamubwira ati usigaje iminsi mike ugapfa. Aragenda mu minsi 3 yaramaze gushonga angana n'iki? N'urushinge. Ni yabaye agipfa nyine kubera ko umubyibuho wari wagabanutse. Tinya wayarahaye ubwoba. Ariko nk'abakristo uyu munsi tw'iki cyumweru tuzirikane ko urupfu rubi ni ukwitandukanya n'Imana Data ushobora byose. Dushobora gutsinda urupfu ku bwa Yesu Kristo. Birashoboka cyangwa ntibishoboka? Dushobora gutsinda urupfu kuko nawe yarutsinze, ariko igihe turi mu Mana. Igihe Yesu Kristo yakoraga ibitangaza akiza indwara z'amoko yose, yirukana roho mbi, yashakaga kutwereka ububasha bw'urukundo rw'Imana twakira rukatubohora ku ngoyi za sekibi. Nubwo muntu yoretswe n'ingaruka z'icyaha cy'inkomoko, indunduro y'umukiro we yigaragaje ku isi muri Yesu Kristo. Mu kuzura abantu nka wa mukobwa wa Yayiro cyangwa se na Lazaro, yatweretse ko urupfu rudafite ijambo rya nyuma. Abo yazuye kimwe n'abo intumwa ze zazuye nyuma ye barashyize n'ubundi barapfa, umubiri urashanguka. Ibyo nabyo bikatwumvisa ko umubiri wo byanze bikunze ugomba gushanguka rwose, ugatekereza ubudashanguka igihe abantu badashobora kumenya uko kingana. Hari abatwawe no kwiheba bumva ko iyo umuntu avuye ku isi ibyo byose biba birangiye. Abo baribeshya kuko kuri Yesu Kristo yatugejejeho udashobora kuvuguruzwa. Igihe abwiye wa muntu wari ubambamwe nawe ati ndakubwira ukuri, uyu munsi uraba uri kumwe nanjye mu ihirwe ry'Imana. Icyo gihe rero Yesu Kristo ntiyateraga urwenya
Hari n'ibindi bimenyetso byinshi bigaragaza ko abapfuye batapfuye buheriheri. Natwe nidupfa ntituzapfa buheriheri, ubuzima burakomeza. Hakurya y'imva hari iki? Hari ubugingo. Nkuko rero baturanye urumamfu bakanujugunya mu muriro, ni nako bizagenda mu iherezo ry'isi. Umwana w'umuntu azohereza abamarayika be bavangure mu ngoma ye abateye abandi kugwa mu cyaha bose n'inkozi z'ibibi zose, maze babare mu nyenga y'umuriro, aho bazarira kandi bagahekenya amenyo. Ubwo intungane zizabengerana nk'izuba mu ngoma ya se, ufite amatwi niyumve. Tubisanga mu ivanjiri ya Matayo umutwe wa 13 umurongo wa 40 kugera kwa 43. Aho ngo bita bitwumvisha ko n'uwo muriro utazima na uhari, kandi niturangara tuzawujyamo. Nidukanguke rero dukunde Yesu Kristo kuruta byose, duhore twiyambaza impuhwe ze, kandi tuzibukire mu izina rye ucukubiri nawe, ahubwo Sekibi tumusezerere twimike Yesu Kristo. Wahuye na Yesu Kristo wese akamwemera ntashobora gupfa, nta nabwo ashobora kwikurira amakara. Gutsinda biragoye, ariko tuzi ko nta kinanira Imana, kandi niba Imana turi kumwe muri Yesu Kristo nta kizadutera ubwoba. Nitureke Yesu Kristo rero dukoreho, maze dukire ku mutima no ku mubiri. Kuri iki cyumweru duhagurukire kwishyira mu maboko ya Yesu Kristo. Tureka dukoreho, maze isoko y'umuze watwaritsemo ikame. Duhagurukire kwitangira abandi, tubafashe ku buryo bwose dushoboye, nk'uko Pawulo intumwa yabidushishikarije mu isomo rya 2. Ibyago by'ubukene, indwara zitandukanye ndetse n'ibindi, hari igihe bikomoka ku bwikanyize bwa bamwe bigwizaho imitungo, mu gihe abandi bari kunogoka kubera inzara n'ubukene. Bavandimwe, twumvise ko Yesu Kristo yakijije umugore akazura n'umukobwa wa Yayiro. Hari isomo dukwiye gukuramo muri iki gihe cyacu. Uriya mugore yari amaze igihe kirekire arwaye. Imyaka ingahe? Imyaka 12. Nk'aka kana k'agakobwa ufite imyaka ingahe sha? Wowe 10. Reba uko nangana, haguruka turebe. Ni 10. Umwana w'imyaka 10 ukuntu angana, murebe. Urabegeranye muri afite nka 12, buriya begeranye. 12 rero ni imyaka myinshi. Yego, yari yarumvise ububasha Yesu afite, we yaribwiraga ati byibuze ninkora ku myambaro ye ndakira. Ninkora ku myambaro ye ndagira gute? Ndakira. Bavandimwe, nk'uko mubibona, ukwemera kuriya mugore niko kwamukijije. Twebweho ntidukora ku myambaro ye gusa, turamuhabwa muzima muri Ukaristiya. Buri wese rero afite amateka ye. Wenda ntumaze imyaka 12 ufite uburwayi nk'ubwuriya mugore, ariko ntubuze imisaraba ugendana muri iki gihe umaze uriho. Umenye ko kuba utararuhuka wasanga isaha y'Imana itaragera, ariko wasanga ari uyu munsi niba ufite ukwemera. Yesu yazuye umukobwa wa Yayiro, nawe yari afite imyaka ingahe? 12 twabyumvise. Abantu bose bari bamuhebye, yewe bageze nubwo babwira Yayiro bati uraruhiriza iki umwigisha? Yesu yaramubwiye ati upfa kwemera gusa, witinya, uri bubone ikuzo ry'Imana. Bavandimwe, Yesu yigaragariza mu kwiheba gukomeye. Cyagihe abantu bose bagukuyeho amaboko, nicyo gihe akwigaragariza. Tujya turemba, aho niho manu bavuga ngo urinde, aho niho manu, aho niho manu, aho niho manu. Cyagihe abantu bose bagukuraho amaboko, niho Imana ikwiyerekera abadi. Yego, cyagihe abantu bose babona byarangiye, wamaze kunogoka, bakabona ibigeragezo byaje, bakabona igifungo cyaje mu muryango wawe, niho Imana ikwiyerekera. Mumbere Imana amashyi n'impundu badi.
humura upfa kwemera gusa urabona ikuzo ry'iki y'Imana. Mu bigeragezo no mu bitotezo naye hose jya wiringira iki Imana. Naho ubundi abantu muturanye babandi bari inshuti zawe nibo bazaba ba mbere mu gusonga. Ico sico igihe ruzaba rukomesha babandi nibo bazagucika bakagucikaho, ariko Imana ikakwigaragariza. Haleluya. Tekereza amateka yawe, yego hahandi wageze igihe wageraga mu inshuti uyibona hehe? Mu byago no mu bigeragezo. Ariko babandi wari wizeye ko bazakuba hafi nibo bagucikaho, yego bakagucikaho, bakakureba nk'ikimbwa yagize gute, nk'ikimbwa yanze. Niko bigenda. Ariko ni Imana izagira gute? Izakwigaragariza ikagutabara. Humura upfa kwemera gusa urabona ikuzo ry'iki ry'Imana. Niyo mpamvu arakarimo mujya mubyira aho yankuye Mana, aho yagize gute. Icyo nicyo gituma dushimira Imana kandi tukayinambaho, tukagira gute. Umuntu yakuroze shazi ko uzapfa ejo bundi bakagushyingura, yajya kubona akabona niyo wicaye umwanya wa mbere waje gusingiza Imana. Shaka waje kugira gute? Mana agenda urahambaye, yego bakavuga ngo umukobwa wawe nazakora ubukwe, yarangiza akabukora akanabyara impanga. Shaka iyo ni Imana. Iyo ni Imana. Bagacuragura, bagacura imigambi ya nyakibi, bakagira gute, bagahekenya amenyo, bayahekenye nk'abarurira bayamarire mu nda. Iyo Imana yavuze yego ntawe ushobora kuvuga we. Kandi ikindi gupfa tuzapfa, ntabwo tuzapfa se, ariko hakurya y'imva hari iki? Hari ugimba. Uwicishije inkota nawe ntiyazicishwa, icyo mukimenye. Niwicisha abandi amarozi ukabamara nawe nicyo uzazira. Hari umugore wakundaga kuroga aza gutega uturya yasize aturoze azi ko hari umuntu uraza kubasura akaturya, nuko yinyabije hirya umugabo baraje araduhitana, bita birangira. Urucira mu kaso ugatwara nyoko. Umushyitsi yaje ngo naza urahita utumbuha, nuko umugabo yaza agahita aduhitana yashonje. Sha urihekuye cyangwa urikenyeye. Ahangaha rero rwose nubwo uriya mugore yakoze, bavuga ko yakoze kuri nde? Kuri Yezu. Ariko Yezu yamukozeho, yego kora kugishura akoresheje ukwemera ati byibuze ninkoraho ndagira gute, ndakira. Nuko abikoze koko bimugendekera uko yabyemeraga. Ndagira ngo rero bajya banavuga ngo utakurusha gusenga ntakagutera ubwoba, utakurusha gusenga ntakagire gute. Reka mbabwire ikintu kimwe gikomeye kizatuma bigenda neza ni ukugirira Imana icyizere. Kugirira Imana iki? Mu gihe twambaye uyu mubiri tuzahora turi abanyantege nke n'abanyabyaha, ariko igihe wacumuka ukavuga ati Nyagasani mbabarira ndi ikiwerewere nakoze icyaha nacumuye, arakubabarira ni ukuri pe, yego. Ariko iyo wigize ntuze cyane uze kiri aho ngaho ugenda wareza agatuza akavuna umuheto ukarega agatuza ufite umubiri uyu nguyu, wizeye iki? Uzagenda ryari? Hari uzi igihe azagendera? Yaba wari uzi igihe urugendo rwawe ruzarangira ntabwo wakagombye kwirata. Abantu babiri bahuriye muri bisi, yari umugore mwiza n'umugabo wambaye ikositimu, yego. Igihe kigera rero abagore bakagenda baciraguzwa nyine mu cyagihe cyabo nyine, agera ngo umugabo wambaye ikositimu na karavata bamuciriyeho bari mu modoka. Wa mugabo arabireba, arangije afata agatambaro arihanagura, bikomereza urugendo. Abandi bantu ngo yari ngewe nari kumukura amenyo, biranye na yimbwa irangigira, urabona ibintu nkoreye. Baza kugera rero hangi bajya bahagarara bagiye kugura akanyama, harya ni ku rufungo cyangwa i Nyanza, barahagarara. Nuko baza kubaza wa mugabo ati se ko nabonye baguciraho wambaye neza bakakwandagaza, kubera iki ubwicecekeye ntugire icyo ukora? Wa mugabo arababwira ati ariko se ubu ngubu koko kuri iyi si koko ubu ngiye kwanduranya kuri uriya mugore, ubu si urugendo rwanjye nzirungana gute? Turimo turagenda wenda ntituragera naho dushyika, ariko se urugendo rwanjye hano ku isi nzirungana gute? Ko wasanga ari n'akantu k'akageragezo kanje kugira ngo Imana irebe kwihangana kwanjye.
arabwira ati rero ntabwo nzi igihe njyewe nzagendera aya macandwe yanshiriyeho nshobora kuyahanagura yego, ariko kuvuga ngo ngiye kumukura amenyo ngiye kugira gute bishobora kungeza ahantu kure bikazatuma mbura n'ijuru. Arabwira ati njyewe rero urugendo rwanjye ntabwo nzi ko wingo yanshiriyeho, wenda nshobora no kugenda nkabona uri bundukeho cyangwa nkabona uri bunyeho cyangwa akanyaraho, ntawamenya nyine urugendo rwanjye ntabwo nzi uko rungana. Kristo Yesu akuzwe. Nawe rero urugendo rwawe ntabwo uzi ko rugira gute, bana na bose mu mahoro. Umuntu nakugirira nabi wowe uzamugirire neza, nakubwira nabi wowe uzamubwire neza, nakora nabi wowe uzakore neza. Icyo kizaduhesha ubwami bw'ijuru. Cyubahiro ni icyande, mujye mureka twicishe bugufiya, twicishe aka gasaha Imana iduhaye nako kwicisha bugufi. Gupfa ko tuzapfa, ariko se tuzapfa duti? Tuzapfa iki? Buri wese yagombye kwibaza, nzapfa gute, nzajya hehe? Ndi umunyabyaha, ndi umunyantege nke, mfite intege nkeya. Yesu mbabarira, unkoreho mbashe kugira gute, gukira. Yesu wazuye abapfuye, natwe hari igihe tuba twarapfuye duhagaze, twarapfuye duhagaze, ukabona tugenda dutigita tuzunguza amabuno kandi nta kirimo, amabyi gusa ya yandi nari ngiye kuyavuga, nta make. Kabona umuntu agenda yizunguza, kandi iyo ugiye kuri tuwarete uratekurura umusambi ukenda gucika, nta kindi kirimo rwose. Ni igiki se? Hari ikindi kirimo se? Cyanda wirata, sibye ko twazagushyinguruka turemerera ugira ngo hari ikindi bimaze? Ntacyo rwose. Hari ikindi bimaze ra? Ntacyo rwose, ntacyo. Uba habaye amarushanwa yo kurya amabyi menshi. Hano hari ababa mbere baba bagiye bakandura imyaka bakarya mu isafuriya by'ibiryo, ubwo nibo baba mbere nyine aho ngaho, ugashyira utwo bari muri guseka ariko nta kirimo. Nuko bana tugenda gusa tudafite umwuka w'Imana, yego tudafite Imana ntacyo turicyo, ntacyo. Niyo mpamvu ngira ngo mbabwire bagore namwe bagabo, nimubane mu mahoro. Mubane mu ki? Baturanyi nimubane mu ki? Nimubane mu mahoro. Ndabeshya? Nimubane mu ki? Naho ubundi kwiriga abantu muhangana, mukiriga muhuguzanya masambu, mukirirwa mujya gushake bisasu bya kirimuzi hirya impinga kuri impinga abandi mukajya imusozo gushaka inkuba z'ibiro 7. Uramukubitisha arapfa baramushyingura, ariko ngayembwa izamukurikirayo nayo igapfa. Yego, mubane mu mahoro. Nimubane mu ki? Mubane mu mahoro. Nimubane, ntibane mu mahoro rwose. Icyiza cya mugenzi wawe ukishimira kugira ngo wikenye amenyo. Mwana wa mugenzi wawe aratsinda ukumva ko ari ikibazo agiye kugukirana. Yego? Nitubane mu mahoro, gupfa ko tuzapfa ariko tuzapfire mu Mwami Yesu Kristo azaduha ubugingo bw'iteka. Iki cyumweru cya 13 umwaka B kibere icya buri wese cyo kwicisha bugufiya maze aronke umugisha w'Imana. Dukunde misa rero na penitensiya, isakamento ry'imbabazi, dukunde gusenga tunabikundisha abandi cyane cyane abakiri bato, dukunde gushengera Yesu mu isakamento ry'Ukaristiya, dusabe Nyagasani ingabire y'ukwemera, kwizera n'urukundo, kugira ngo tube muri iyi si koko nk'abagenzi bazi iyo bagana kandi barangamiye iwabo w'ukuri, aho Nyagasani adutegereje. Icyazana ngo Yesu Kristo duhabwa ku mubiri no kuri roho adukize kandi azatugeze mu bugingo bw'iteka. Mwami kazabani heza, ariko kuhagera birakomeye. Mwami kazi uzatugeze, mubyeyi we, mubyeyi uturuti irabani Bikira Mariya, uduhoza umutima, mubyeyi we, mubyeyi
igihe